umugabo wanjye ibi ngibi niwo muti ubuse ntabwo urabona umuti uyu niwo ntabwo urabona se uyu niwo muti ego ko mana yanjye uyu niwo muti niko usanze ukora umuti se ndenda menyereye ndo uwo muti wari uri kumbwira ngenda umuhanga ndindi ukomeye ibinda bimenyereye ibi ni bwa mbere mbibonye nakitwa nge koze ku bantu barenga 15 ya 15 iri wamisha ibanga ringana gutya ari umugabo agomba kugira ibanga umugabo mugira ibanga uko niko usanzwe umeze nuko bimeze ariko se nukubera iki n'ubwenge ibisi wari wo wabikora bishoboye ubwenge none ubwa mbere mbibonye aha ako kantu rero iyo uza kumbwira ko ari uku nguku bimeze sinari gusezerana nawe none twarasezeranye rero urabigenze ni nacyo kintu ubwo nuko nyine nicyo kinsinze genda yego sheri ari gahumura biraho turi hejuru y'inzu n'amatungo noneho rero umwana wanjye noneho rero kamaze kubwira bizakurura bishira heko kamaze kubwira none aka gatungo rero kazatugoboka kazakugoboke wewe kazatugoboka wakababa we agatungo kacu kiza we yego umugabo gakora tuzakari gwiki tuzakari gahene keza we kadamaraye hanyuma amaherezo umuti turawukoze ubu birarangiye ibintu mbazi banza utuze iyo banza witora umuti singukoze se nawe urangije sheri ariko tukareba ibintu gukora ubu sije kudutuza hejuru y'inzu ibintu nubaye iki humura kandi ejo uzajya kwishuri azajya ku ishuri aturutse hejuru zakwereka ko uzagenda nzakorera undi muti nzagukorera umuti wo kumana nzagukorera umuti uduturikano gusa ntabwo wemeye tuza mwana wa tuza ntabwo wemeye tuza reka byo bindekere umugabo aba ari umugabo burya mu rugo ntibazakubeshye umugabo ari umugabo amaso urabona ko mfite uruhara kubera ko ntafite ubwenge uyu ni wa muti wahoze umbwira kumbi no ucuruza ipusi humura ubunyobwa ufite amafaranga ugabara wishyura inzu reka kujya wirirwa twimuka amazu y'abandi twirirwa twimuka ibyo byihoreze uvamo wamwe ibyo bindekere ntabwo bikureba kandi bakakobwa ceceka mwana wa ceceka n'ihene ntivuga uravuga nayo yacecetse yabiraga ko yacecetse yumiwe nayo yumiwe irabona ko ndi umuntu ukomeye ukaze umuntu ukomeye ukarishye yewe uranakaze ko ayonye ariko yego Marigwe. Guteka ubwoko bungaye bw'ibiryo. Guteka ubwoko nka butanu bw'ibiryo. Guteka umuceri w'amazi, guteka n'inyama, guteka n'ifiriti n'amakaroni. Hateka n'amagi umurete bose nzi ko ukunda cyane umunsi rero dufite abashyitsi gende witegure neza hari ikibura mu bikoresho ibintu byose nzi ko uteye nk'abazungu ibintu byose warabinguriye ndabifite kuba bosi barangije gufata icyo kurya bosi kugira ngo nkuru ibi bintu dufite abashyitsi barizi bose ko bari buzi ibintu byose byagenze neza bose ntubwije ukuri ko byose bo barahagera bavuge ko ugiye kwakira abashyitsi
bosi nayo nazimana twarimutse tujya no kuryama hejuru y'inzu se ibi byo ntabwo nabyumvikanyeho nawe ahubwo fata ni ndenge no kwirinda ibi ntabwo nzabiva dore ahubwo ngaba ari amaranga iki bayigize urubito barayishenye wagira ngo umugore n'umugabo bayineyeho bise n'ibi ase mbwiza ukuri barakwishyuye ntibakwishyuye banyishyuye buri munsi uza wasinze nasinze amafaranga unywera uyakura he niba batarakwishyuye ngenda kurahiye ndavumba ndi uwa mbere mu kuvumba ndavumba ndi umuvumbyi wa kwanza amayanga yose sinagiye kureba kazi mbere yuko nza kwereka inzu nza kwereka yagenda dore bibira amayi ndani gusa niba wabuzeho washonje ukaba ushaka kurya bibiri ni icupa rimwe gusa ntacyo yazana nayo wakabyara burya si ubwenge nawe ujya ku kazi ushaka amafaranga iyi nzu nayubatse ku mbaraga zanjye nkikurongora hari inzu wavanye iwanyu amagambo menshi barayishe barayimaze bise ni bayigize udupoto aya si amakaro naguze aha ngaha yose urebe tugende arayanyishyura bari hano bagiye he ndebe inzu ari ikirongozi bagiye he baturutse wa mugabo we narakubwiye ngo iyi nzu nta kintu izatumarira none dore nawe urabyiboneye dufite umwanzuro rero wo kuyigurisha ubwo banje imbaraga sazangiye kuko ndabona nta kamaro izatumarira uretse kuduhombera gusa abantu badakora n'inzu imbaraga sazirandi ni muntu ni ibiheri ni iki ni n'abanyamwanda bo gahambira ubuse bagiye aratorotse mbure kukubaza ari wowe uje kumbwira ko basize aha ngaha uretse ko ngubwiye ngo tuze twishyuza inzu nge nari nje kwishyuza ikirongozi dushaka umukiriya yayigure kuko nta kintu izatumarira ni sawa inka ya data siko abantu ari abarozi aratwambuye aragiye ariko ibitebe birimo nabyo ntacyo bimaze ni kuzabicana yene tuzashaka imbaraga sazirangije Kanyoni we! Kanyoni! Naka tukwishure. Kanyoni we! se umvihene n'umuntu
wari kusoma amafaranga ye tukava hejuru y'inzu wari kusoma amafaranga ye ayuni ufata amafaranga yawe kwishyure amafaranga yawe abazimu ni mama w'Imana. kandi uri kubura hariya uraza kuvuga ngo ndi ntacyo ndi buguhe wowe uzi ibyo mutu ibyo rwose uzagesiga byose uzabikira wowe ukora akazi n'amagi yose kubareba byose ndahekenya wowe kandi nzatuma bose akwinjira wowe ibyawe ni ugukora isuku ugakubura igipangu ukoza n'ibintu twagirira abana ibintu byose ubisukure kugira ngo abashyitsi nibaza tubone uko twakira abashyitsi ahubwo nukomeza kuntera ikibazo ndahita nigira muri kwizina wowe ubundi nushaka uhekenya iyo sabuni ubwo mpembwa nawe ugahembwa nzawigurira nigiriye muri kwizina ariko aka kazi sinzi ko nzagashobora rwose mubwiye yuko bose naza agenda ibukureke akazi ko kurya isabuni rwose ndabona ntazagashobora ariko urahembwa nanjye ngahembwa nimpembwa nzawigurira
Sinabibonye. Wowe kudurirana hejuru y'inzu se. Mwafashije tukagize ibintu. Zabyirengeye. Mwafashije. Murebe. Sogera bayanza nasi. Ndabona baraga. Mama, zaba muhinzi zikiza. Ibi byose ntabwo bibaho. Ibi bimbaho umunsi sinari mbizi. Hari ibyo wigeze ubona? Sinari nzi ko ari uko bimeze. Mucecetse. Ndi mwabonye. Iyo mbimenya Abo ko muze muteke turi. Wiki? Muze muteke. Mwami Yesu we. Igirayo. Uzehe? Zemunzi. Uze ko dusubiyemo se. Ariko papa reka nkubaze. Akabazo kamusubiza. Ubu ngiye kujya nca ahantu hose. Banyite umwana wa mugabo ugenda wambura abantu amazi. Reba karitsiye yose umudugudu wose barakuzi kugenda wambura. Ninjya ku ishuri usange baranserereza. Ngo dore umwana wa cya gisambo. Urabona koko ntabwo bikureba ntabwo n'igisambo. Muze munzi. Umusatsi uzongera guca he? Ambara inkwi. Bijyane nk'uko n'ibindi byose. Ambara. Ntugasuzugura. Ambara no. Genda turijyana. Muze. Ya miti yawe. Ewa. Nagitsinda umutima wakoze kabisa. Ye baba we. Ariko uyu mugabo nagaruka utaha, nuko umwitega. Sinzi bizaba nyuma simbizi. Ariko nzabikora. Kuna problem, nta kibazo. Zana maze nkarabesha. Nivura umwaka unje kwifatira n'agacupa numva nina nini. Zana. Sikira kandi. Umeze ute? Ura, uri hano nyine. Bari kuriza. Uri hano. Subiye mu nzu yanjye. Subiye mu nzu yanjye. Wabyumvise? Subiye mu nzu yanjye. Oh, mora. Byose nzabikora nzabikemura. Bakeza nawe ukarabye. Tujye kunywa agacupa. Twivura umwaka. Gacupa se urabona ko ari bumanuka. Gasatse umutinda wukoze. Karaba tugiye. Biravuba. Biravuba. Genda ukarabye nanjye ko tugenda. Tujye gufata agacupa. maze igihe narya bose bukoreye amezi 3 atamu umushahara kandi ututuryo nuturyo dukeya mu ko yakira abashyitsi ngiye kutwirira nishaka n'umushahara zawuriki n'inyagasambulira rero uko nta kundi nabigira kuva yanyangaje nta narimo byarinyama narimo none ngize amahirwe agiye kwakira abashyitsi kandi ututuryo ngewe nshobora kutwirira nkaturangiza n'ubundi nakoze igihe kirekire mu mezi 3 ataranane nanjye ndihembuye ibi biryo azi uko ndi umuryi asanzwe zo ko ndi umuryi wa wundi wo mu rwego rwo hejuru ngiye kuturya nashaka yikoce
Nijanye mu ruhame. Nashaka nzamwita. Yambwiye ngo nsazana bose. Ati nitungana gutya.